Izi mureba ni tofu ziteretse ku meza, tumaze kuzikora aka kanya. Tofu rero nushaka uzite mu yandi magambo insimburanyama, kuko zifite akamaro gakomeye cyane gusumbya inyama. Izi tofu zikomoka mu bimera. Izi tofu zikomoka mu binyampeke bita soya. Izi tofu rero zifite uruhare rukomeye cyane gusumbya inyama. Habamo poroteyine za calcium, magnesium, habamo za vitamini, hakabamo vitamini B complex, vitamini A ndetse n'izindi. Izi rero zikaba zisumba inyama ku rwego rufatika cyane. Inyama zisigaye ziteza indwara nk'urugimbu rubi mu maraso, umubyibuho w'ikirenga, ego. Ariko izi tofu zikungahaye ku ntungamubiri. Mbasaba ndetse n'ambasezeranya, nimba muzikeneye mwareba nimero ziri aho ngaho munsi muri description ya video, ukandika comment nimba uzishaka, cyangwa se ukaduhamagara tukazigukorera tukanazikugezaho. Ni insimburanyama. Nimba ushaka kugira ubuzima buzira umuze, ngwino dukoreshe tofu. Tofu, inyama tureke, inyama dufate tofu bare dukoresha ibinsimburanyama, yaba mu mvugo ndetse no mu bikorwa, tugire ubuzima buzira umuze, apana kongera kurwara izi ndwara zikomoka mu kurya amatungo. Ni byiza ko tugira ubuzima buzira umuze. Mbararikira kuza kwifatanya natwe gukora izi tofu. Ni ubuntu kuzigisha kuzikora, nta giciro gihari. Yes, nimba wanyuzwe kura subscribe, ukande like, ndetse unandike comment utubwire igitekerezo cyawe uko twabigukorera, naho twazikugereza nawe ukaryoherwa. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi, turabitegereje. Mbararikira kongera kubana natwe tuganira ku kamaro ka tofu kuva ku mwana mutoya kugeza ku muntu mukuru. Ese tofu isumbya iki inyama? Ese tofu wayikoresha ute? Ese tofu imaze iki mu buzima rusange? Yes, ni karibu namwe mutange igitekerezo cyanyu, numva ibyifuzo byanyu hepfo muri section ya comment, tuganire, twuzuzanye, tugire ubuzima bwiza. Ndabakunda, cyaho cyaho. Ariko kubwo gushikama ku mahame bizadushoboza kwizera kutajegajega.